reka turebere hamwe ubwo buryo butanu. Rero uburyo bwa mbere ni uburyo ushobora kuba uri kumwe n'umukunzi wawe cyangwa se n'uwo muri kumwe bitewe n'umubano mufitanye. Uburyo bwa mbere wamusomamo, hari uburyo tuzi busanzwe bwo kuba umuntu yagusoma ku munwa gusa bisanzwe atari tirange, byo gusomana ku munwa gutyo nyine bisanzwe by'abantu basanzwe. Ibyo ngibyo ni uburyo bwa mbere butabangamye, butagize icyo bwangije, ntacyo buba bwangije mbese. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bwa tirange. Wakibaza ngo tirange bayisoma gute? Ni ukuba wenda umwe muri mwe azanye ururimi akarwonka nawe akonka urwawe ku buryo nyine bumunyuze, akarwonka neza neza neza, nyine mukagaragurana indimi mu kanwa. Burya ibyo nabyo ni uburyo bwa kabiri kandi bwiza. Ubundi buryo bwa gatatu rero ni uburyo usomamo umukunzi wawe cyangwa se umuntu muri kumwe, ukamusoma mu maso, ukaba wamusoma mu gatuza, ukaba wamusoma nyine aho ushaka ku mubiri we hose, ukamusoma nyine ku buryo wenda iyo ari nk'igikorwa mugiye gukora ku buryo yahita ajya muri mudu, kandi nubwo yaba atari n'igikorwa mugiye gukora ku buryo umugabo ahita ashyukwa umureba cyangwa se umukobwa bitewe n'uburyo wamusomye. Ukamusoma ku moko, ukamusoma umva buri mubiri we wose ukawusoma. Burya uwo muri kumwe icyo gihe arishima, kandi burya niyo mugiye gukora igikorwa umugabo wawe ukamusoma gutyo cyangwa umugore, burya ntabwo ajya apfa kukwibagirwa. Noneho rero ikindi mbihaniza nako ako ngako ko turakajyaho nyuma, reka mbanze nsoze ubundi buryo bwo gusomana. Ubundi buryo bwo gusomana rero bwa kane ni uburyo ushobora gusomana n'umukunzi wawe muhuje iminwa mugasomana tirange, ariko mukajya mukozanyaho utwinyo, ukajya ufata nk'umunwa wo hasi w'uwo muri kumwe ukaba wawuruma, ariko gakeya biri sexy, ntabwo mbabwiye ngo murumane. Ukamusoma gake biri sexy, ugenda gakeya umusoma, ufata umunwa wiwe ukozaho amenyo, mukajya muhuza utwinyo, burya nabyo biba byiza. Ubundi buryo bwa gatanu, njye umunsi naje kubabwira ku buryo butanu. Ubundi buryo bwa gatanu rero ni uburyo usomamo umukunzi wawe, ukajya ukoza ururimi mu kanwa kiwe ukaruzengurutsamo, ku buryo nyine umusoma pe, ugafata iminwa yiwe ukayinyunguta. Icyo gihe uwo muri kumwe arishima, kandi bukaba ari uburyo bwiza. Ubwo ni uburyo bwiza bwo gusomamo umukunzi wawe. Ikindi reka turebere hamwe nyine ibintu abantu bakora ugasanga si byo. Icya mbere, hari ukuntu uba uri kumwe n'umukunzi wawe, wenda mwaba mugeze mu gihe cyo gusomana, ukamusoma ukamwuzuza ibicandwe mu kanwa, ntubashe gukontorora amacandwe yawe. Mwaba muri gusomana tirange, ugafata ibicandwe byawe ukamwuzuza mu kanwa. Ibyo bintu ntabwo ari byo, nubwo mwaba mukundana inshuro igihumbi, uko ni ugusomana nabi by'umwanda. Ukamwuzuza ibicandwe mu kanwa, ukajya ubimukuramo, ukongera ukabinywa nawe ukabimuha. Ni umwanda mubi, ni bibi. Niba wari uzi gusomana gutyo, ni bibi rwose. Ikindi kintu cya kabiri cy'uburyo bwo gusomana, hari ukundi kuntu wenda umuntu ashobora kugusoma akunyunguta iminwa, ariko yajya yinyunguta ukabona ibicandwe byaje bicaha biri gutakara. Ni ukuri ibyo bintu ntabwo ari byo, ndabibihanije. Nabwiye uburyo bwiza bwo gusomana rwose, ndabihanije. Ntimukansebye, mujye mumbabarira, mwigire hino mwumve ibyo mvuga, mutere udutebe tuganire. Reba nawe koko uri gusomana n'umukunzi wawe, uri kumwuzuzaho ibicandwe, nubwo yaba agukunda inshuro igihumbi, ni bibi. Aguhaga vuba kubera ko uba umubangamira. Ubwo ntabwo ari uburyo bwiza bwo gusomana. Ushyira umuntu ibicandwe, noneho wenda ugasanga ni tirange bumwujuje mu kanwa. Ntabwo rwose ubwo ari uburyo bwo gusomana. Ngira ngo mwumvishe hejuru uburyo bwo gusomamo neza umukunzi wawe, yaba umugabo cyangwa se umugore, ukamusoma neza kandi akanyurwa kandi akakwishimira, ku buryo buri munsi aba yifuza kuba yagusoma. Cyane cyane ko iyo umaze gusomana mwasomanye neza, nyine mwembi mwanyuze uburyo mwasomanyemo, mujye mubwirana ati sheri wakoze, cyangwa se akanakubwira ati sheri wakoze,
uzi gusomana nabikunze, ibyo bintu biba byiza cyane kandi birafasha, abe hagati yanyu mwembi ku buryo mushobora gusoza igikorwa cyo gusomana mwese mwifuzanya kandi mukajya muhora mwumva mushaka gusomana. Ariko burya umuntu wasomye undi akamwuzuzaho ibicandwe umubiri we wose, burya ararambirwa, araguhaga, ntagashaka kukwishimira nyine. Akenshi rero usanga atanabyifuza, atakifuza gusomana nawe. Wajya ujya kumusoma akakubwira oya ntago mbikunze, simbikunda. Impamvu rero akubwira ko atabikunda ni ukubera ko uba wamusomye nabi, wamwujujeho ibicandwe. Akenshi niyo usomye umukunzi wawe umwuzuzaho ibicandwe, hari n'igihe musoza gusomana burya ashaka kuba yanutse nko mu kanwa kubera ibintu muba muri gukora bidafite isuku. Ikindi nibagiye mbere yo gusomana, biba byiza kubanza kwiborosa, mugakora isuku yo mu kanwa, ugafata umuti w'amenyo ukaborosa, wamara kuborosa then mukaba mwasomana. Ikindi kandi wenda kubw'amahirwe mukaba mwizeranye, mwizeranye ko turabizi ko mu kanwa hari indwara nyinshi zanduriramo, amasida, ibiki byose habamo indwara nyinshi. Burya rero mwakoze isuku mu kanwa, burya biba byiza kubera ko mwese muba murindanye, mwese muba mufite ubwirinzi cyangwa se mufite ubudahangarwa bw'akanwa kanyu kubera ko muba mwakozemo isuku, mwaburushe. Icyo gihe rero ntabwo umuntu azapfa kunuka mu kanwa yakoze isuku. Ariko kuri konsiyo nabwo nuramuka umusomye gutyo nababujije, ukamusoma umwuzuza ibicandwe mu kanwa, ukajya ubona umuntu muri gusomana ibicandwe biraca hano bigaca hano, ubwo se ni ugusomana? Uko ntabwo ari ugusomana rwose. Umuntu uzi ko abikora ndamunenze, ariko nanamwigishije uburyo bwo gusomanamo. Ngira ngo mwabwumvishe hejuru. Twarebeye hamwe uburyo butanu bwo gusomana. Nizere yuko nyine mwabubonye cyangwa se mwabwumvishe, atari ibyo byo gusomana uburyo utabasha gusobanura. Kandi nawe mugabo burya biba byiza niyo uri gusoma umugore wawe cyangwa se umusheri wawe, ukamusoma ugafata ku karimi, agatwe k'ururimi ukaba wagakoza ku moko z'utubere twiwe cyangwa se ku moko z'utubere tw'umugabo. Burya bitera santima kandi bimuzamurira santima cyane. Ikindi hari n'uburyo bwo gusomana, ugasoma wenda umugabo wawe cyangwa se umugore bitewe n'uburyo wamwishimiyemo, ukamusoma mu gutwi ugashiramo ururimi, ukaba warushiramo. Burya nabwo bimuzamurira santima, kwako ufata ururimi ukarushira mu matwi, ukajya urukaragamo gake gake, biri sexy, atari ukwihuta se, ku buryo nyine urutwara gake ku buryo amera nk'umuntu uri kumukurugutura, bitewe ariko n'uburyo mukundanamo cyangwa mwizeranye. Burya nabyo biba byiza cyane kandi bishimisha umugore cyangwa umugabo, bikaba byanamufasha kuba yagira santima cyangwa se yashyukwa mu gihe mugiye gukora igikorwa. Burya kandi biba byiza cyane gusomana mugiye mu gikorwa, kubera ko burya kenshi iyo musomana mukundana cyangwa se mufitanye hari relationship mufitanye, bizamura amarangamutima yanyu, ugasanga murashyutswe cyangwa se mushatse gukora imibonano mpuzabitsina. Rero turebeye hamwe uburyo wasomamo umukunzi wawe butanu, tureba n'ikibi cyo gusoma umukunzi wawe nabi kubera ko byatuma akuzinukwa. Nizere ko mwize mumenye uburyo mwasomamo abakunzi banyu bitabangamye, bakajya bahora babakunda. Mwakoze rero kubana nanjye, mujye mukomeza munshyigikire, munyandikira muri komenti, mumbaze nzajya mbasubiza, kandi murakoze kuba mwabanye nanjye. Ciao.